Reka dukomeze, iki navuga ko ari nk'igice cya gatatu, n'ubundi turacyari muri cya gitabo cya Matayo. Wenda umuntu wareba ino videwo atabonye izindi zibanza nabyo byaba ari ikibazo, ariko uze guhera ku zindi zabanje nibwo uri bumenye ko narindi mu ncamake y'igitabo cya Matayo. Yesu akomeza intumwa ngo zidatinya. Urumva, umwigisha ntaruta umwigisha kandi n'umugaragu ntaruta shebuja. Urumva, birahagije ko umwigisha amera nk'umwigisha n'umugaragu akamera nka shebuja. Niba bise nyir'urugo Belizeburu, nkanswe abari mu rugo rwe. Nuko ntimuzabatinye, kuko ari nta cyatwikiriwe kitazatwikururwa, cyangwa igihishwe kitazamenyekana. Ibyo mbibabwiye mu mwijima, muzabivugire ku mugaragaro. Ibyo mwongorewe muzabirangururire hejuru y'amazu. Kandi ntimuzatinye abica umubiri, badashobora kwica ubugingo, ahubwo mutinye ushobora kurimbura ubugingo n'umubiri muri Gehinomu. Iyo uri umukozi wa Satani urapfa, ubugingo ukabubura ndetse n'umubiri ukawubura. Ariko iyo wihaye Yesu urapfa ukabona ubugingo buhoraho. Ntabwo nyine upfa ruriya rupfu rumwe, nta nubwo aba ari ugupfa, urasinzira, ni nka taranzagisiyo. Mbese uhita ujya ahandi hantu, urimuka ukajya ahandi hantu. Rero nta muntu agakwiye kujya hejuru y'undi ngo yumve ngo afite ijambo ry'Imana riruta iry'undi. Nufatiye Bibiliya ukayisoma, uzagira ijambo ry'Imana riruta n'iryo ngewe wanyumvanye mfite. Icya mbere, Yesu yarakoze, ni umuhanga nyine, kuko n'ubu bwenge bwo kwandika niwe wabutanze. Niba ibyo gufata ibimenyetso bakabibyazamo amagambo tukaba twabasha kubisoma, ni Yesu wabihaye abantu. Rero nta kintu tuzireguza turarana Bibiliya mu ngo zacu, turarana Bibiliya mu nzu zacu. Ariko wumva hariho umuntu wagakwiye kukuyobora inzira ijya mu ijuru, ntawe. Umuntu ukuyobora inzira ijya mu ijuru ni Yesu. Iyo wamwemereye ukamuhamagara ukamubwira ati Yesu ndaguhamagaye, ngwino muri njye umbere umwigisha, ni igiki adashoboye? Ibintu byose arabishoboye, byose arabishoboye kukubera umwigisha. Rero ntabwo byamunanira ngo kwikorera umusaraba. Mwe gutekereza ko nazanywe no kuzana amahoro mu isi. Sinaje kuzana amahoro, ahubwo naje kuzana inkota. Kuko naje gutanya umwana na se, umukobwa na nyina, umukazana na nyirabukwe. Abanzi b'umuntu bazaba abo mu rugo rwe. Buriya abanzi bawe ni babandi mubana ubuzima bwa buri munsi. Rero iyo wamaze kumenya ko ari bo banzi bawe Satani ari bacamo kugira ngo agutere akugabeho ibitero, iryo ni irindi hishurirwa Imana iba yakweretse. Umenya uburyo nawe uri burwane, kuko intambara, uburyo uri burwane ni Imana ibikwigisha. Rero ntibizagutangaze babandi mubana aribo baba abanzi bawe, aribo bakwanze. Ibyo ntibizagutangaze, kuko Yesu Kristo nta kintu na kimwe yasize atavuze. Yozefu, wibuke yuko bene nyina nibo bamujugunye mu rwobo. Bene nyina bava inda imwe, kwa se no kwa nyina. Uzakunda Yesu mu gihe uburyo umwumva atari bwo papa wawe amwumvamo, uburyo umwumva atari bwo mama wawe amwumvamo, uburyo umwumva atari bwo umuvandimwe wawe amwumvamo. Kuko Yesu umumenya igihe yamanutse akaza muri wowe, agaturamo, akagendana nawe ku gato no ku kanini, akakubera umwigisha wawe wa buri munsi. Hano ngo kwikorera umusaraba, ngo ukunda se cyangwa nyina kubamurutisha, ngo uwo ntago aba akiri uwe, ngo ubemera ni njye aba yemeye, kandi unyemera aba yemeye iyantumye. Urumva yari umuntu, Yesu yabaye umuntu 100%. Kuvuga ngo nubwo nambaye umubiri ndi Imana, ibyo bintu ntabwo ari kubivuga. Ariko iyo usomye igitabo cya Yohana neza,
sinzi hari idini numvishije ngo bita ababuranamu ngo bemera ko Yesu ari Imana. Nanarimenye ngewe nyuma yo guhishurirwa, wenda nari ndizi ariko sinari nzi uburyo bemeramo Yesu, ariko ngewe nabimenye nyuma yo guhishurirwa ko Yesu Kristo ari Imana yigize umuntu. Iryo hishurirwa abarifite ku isi sinzi uko bangana cyangwa mu Rwanda, ariko ngewe nzi neza iyo usomye Yohana, igitabo cya Yohana, ukajya muri Timoteyo 3:16, umenya neza ko Yesu yari Uwiteka, yari Imana nyine, yari Uwiteka wundi wahaye amategeko Abisiraheli, akayaha Mose, akayaha bari abahanuzi bose, ndetse bakavuga ukuntu azaza. Kandi nasomye mu migani naho ibice 12 byaho, ahantu nasomye ko Imana yakundaga n'ubundi kuzabana n'abantu, ngo ari umukozi w'umuhanga kandi n'ubundi yifuza kuzabana n'abantu. Niyo mpamvu rero yabonye inzira zo kujya mu ijuru tutapfa kuzimenyesha. Imana ikavuga ati izi nzira buri wese azazana ibye, buri wese azazana amaturo, ubundi azana ibitambo, ubundi avuga ati tanga etaje. Wenda ubu no muri kino gihe wabona bari kuzajya batanga n'ibyogajuru kugira ngo bagere ku Mana, ugasanga n'abakene baracanganyikiwe. Ariko yarimanukiye yiyambika umubiri, araza atora abigishwa b'abakene barobaga amafi, ngo batanize, barinjije ku bijyanye n'ubumenyi bw'isi, abaha ubwenge, baravuga. Ibyakozwe n'intumwa narabisomye ndatangara ukuntu nyine ngo bavuga ati bariya ko batize, biriya bintu bavuga babikuye he? Rero nawe unkurikirana, birashoboka rwose ko ufashe iyi Bibiliya wagira irindi hishurirwa umwigisha watakwigishije, wagira irindi hishurirwa ukamenya Yesu neza, ukajya ujya guterana ari ukugira ngo icyuma gityaze ikindi cyuma, ariko udatereranwa n'imiyaga. Ngo Yohana Umubatiza atumwa kuri Yesu. Yesu amaze kugenda, ubwo ngeze kuri Matayo 11, Yesu amaze gutegeka abigishwa be 12, avayo ajya kwigisha no kubwiriza abantu mu midugudu y'aho hantu nyine. Ngo Yesu arabasubiza ati nimugende mubwire Yohana ibyo mwumvishe n'ibyo mwabonye, impumyi zirahumuka, ibirema biragenda. Mbese ninde mwigisha uriho muri iyi minsi ushaka gutuma impumyi zihumuka, ibirema bigenda, ababembe barakira, ibipfamatwi birumva, abapfuye barazurwa, abakene barabwirwa ubutumwa bwiza, kandi hahirwa uw'ibyanjye bitagusha. Uwo ni Yesu, uwo ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu uri mu isezerano rishya. Yohana Umubatiza atumwa kuri Yesu. Urumva hano hananditse ngo ndababwira ukuri yuko mu babyawe n'abagore hatigeze kubaho umuntu uruta Yohana Umubatiza, ariko umuto mu bwami bwo mu ijuru aramuruta. Uhereye ku gihe cya Yohana Umubatiza ukageza none, ubwami bwo mu ijuru buratwaranirwa, intwarane zibugishwamo n'imbaraga. Ntago ushaka kubona Yesu utabiharaniye. Biraharanirwa, bisaba yuko usoma. Nyine ubwami bwo mu ijuru buratwaranirwa, hari ibintu ugomba gusoma, hari ugusenga, hari ukwiyiriza ubusa, hari ukumenya iri jambo, kuko mu Befeso aravuga ngo intwaro zose z'Imana harimo no kugira ijambo, niyo nkota tugenda turwana na wa mubi, kuko na Satani azira ijambo. Yarifata rero akaritaransforma uko abyumva kugira ngo akuyobye. Yesu ahanurira Ikorazine n'ab'i Betasida. Urumva Yesu yarabahanuriye ngo Yesu ahamagara abananiwe n'abaremerewe
kuri ino si abantu benshi turananiwe, turaremerewe, dufite imiruho y'isi myinshi itandukanye, ariko wowe unaniwe, wowe uremerewe, Yesu yaraguhamagaye. Matayo ibice 11 umurongo wa 25 ngo muri iyo minsi Yesu aravuga ati, ndagushimira Data mwami w'ijuru n'isi, kuko wahishe iby'abanyabwenge n'abahanga ukabimenyesha abana bato. Ni koko Data, kuko ari ko wabishatse. Byose nabihawe na Data, kandi ntawe uzi umwana w'Imana keretse se, kandi ntawe uzi se keretse umwana w'Imana n'umuntu wese uwo mwana ashatse kubimenyesha. Ngaho soma aha wiyumvire byo ko Yesu atavuga ko ari Imana. Ntushobora rero kumva ko ari Imana, Imana itabikumenyesheje. Ntushobora kubyumva ko Yesu Kristo ari Imana, Imana itabikumenyesheje. Bisaba ko Imana ikwisangira yo ubwayo ikabikumenyesha. Ngo Yesu asobanura uburyo isabato ikwiriye kwizihizwa, nuko icyo gihe Yesu agenda anyura mu mirima y'amasaka ku isabato. Urumva, abigishwa be barasonza, batangira guca amahundo y'amasaka barayahekenya. Maze abafarisayo babonye baramubwira bati, dore abigishwa bawe ko bakora ibizira ku isabato. Nawe arabasubiza ati, mbese ntiwasomye icyo Dawidi yakoze ubwo yasonzaga n'abo bari kumwe, ko yinjiye mu nzu y'Imana akarya imitsima yo kuramukwa, amategeko atemeye ko ayirya cyangwa abo bari kumwe keretse abatambyi bonyine? Cyangwa ntiwasomye mu mategeko uko abatambyi bazirura isabato bari mu rusengero, nyamara ntibabeho umugayo? Ariko ndababwira yuko uruta urusengero ari hano. Ninde ururuta? Ni Yesu. Uruta urusengero ari hano. Iyaba mwari muzi uko iri jambo risobanurwa ngo nkunda imbabazi kuruta ibitambo, ntimwagaya abatariho urubanza, kuko umwana w'umuntu ari umwami w'isabato. Iyo wakunze Yesu ukamukunda, uba wamaze gukunda isabato, kuko umwana w'umuntu niwe mwami w'isabato. Yesu niwe waremye, ku munsi wa karindwi araruhuka. Yego wenda hari n'ibyo nasomye ngo hari amakalendari n'ubundi ibintu byinshi, ariko nyine aya mategeko yo muntu nkurikiye ngo isabato ngo ibiki, udafite Yesu nta n'ubwo iyo sabato wayumva muri wowe. Kandi yarakubwiye ngo akunda imbabazi kurusha ibitambo. Ibitambo ni ibiki? Ni ya maturo, ni bya 10, ni bya bintu byose. Ibyo si byo ashaka ngo ugirire imbabazi na ba bandi bakwanga, ugirire imbabazi ababi n'abeza. Ubwo nawe uzagende wisomere, wowe wubahiriza isabato, wisomere umenye ngo Yesu Kristo ni iki ashakaho. Uyubahirije ukamenya na Yesu, ukamenya ko ari Imana yigize umuntu, ukabisobanukirwa, ukagirirwa iryo hishurirwa, ukabana nawe hahandi hagaragara n'ahatagaragara. Ahagaragara ukera imbuto, ahagaragara ni ukwera imbuto. Ubwo wowe weza imbuto, ubwo ibitero bya Satani uramwumva nawe abakugabaho ibitero buri kanya, ubudasiba. Hahandi ugenda ku isoko aho uri, mu kazi aho uri, abashaka abantu babaye ibiraro kugira ngo abashe kukwataka, ariko ukagira izo mbabazi, ukamenya Yesu, ukamukunda, ukamuramya, ukamusenga, ukajya muri ya mategeko, kuko yavuze ngo nunabitekereza gusa uzaba ucumuye. Noneho ugasaba isura y'Imana ikaza kuri wowe, ukerera imbuto abantu bose, ndetse n'ababaye ibiraro bya Satani ukaba warangije kubabona. Warangiza kubabona ugahunga nyine, kuko hari aho Yesu Kristo yicecekeye
yaracecetse, nabisomye ko hari aho yicecekeye ntavuge, bakamugerekaho ibyaha akicecekera. Yesu akiza umuntu unyunyutse ukuboko ku munsi w'isabato, ni ya mirimo myiza, ni kwa gutanga, kwa gusobanurira abantu Yesu bakamwumva. Yesu yima abafarisayo ikimenyetso, bene wabo wa Yesu hari igihe nyine bakomezaga kora n'ibi akabihorera. Umugani w'umubibyi, sibyo? Uko Herode yishe Yohana umubatiza, yaje kumwica. Yesu asobanura umugani w'umubibyi, urumva, umugani w'akabuto ka sinape n'uw'umusemburo, ni kwa kuri nakubwiye ngo wagira kwizera. Reka tubisome. Acira undi mugani ati, ubwami bwo mu ijuru bugereranywa n'akabuto ka sinapi umuntu yenze akakabiba mu murima we. Nako ni gato hanyuma y'imbuto zose, nyamara iyo gakuze kaba kanini kakaruta imboga zose, kakaba igiti, maze inyoni zo mu kirere zikaza zikarika ibyari mu mashami yacyo. Abacira undi mugani ati, ubwami bwo mu ijuru bugereranywa n'umusemburo umugore yenze akawuhisha mu myariko itatu y'ifu kugeza aho iri busemburirwe yose. Urumva, noneho ngo maze asezera ku bantu yinjira mu nzu. Abigishwa be baramwegera bati, dusobanura umugani w'urukungu rwo mu murima. Urukungu rwo mu murima nyine birababaje ko waza uri urukungu mu isinagogi. Ni ukuri ugafata tayimu yawe, ugafata igihe cyawe, ukoga, ukambara, nta nubwo ugumye iwawe ngo ukore akazi ko mu rugo winjize n'ayo mafaranga isi ivuga. Ugiye mu isinagogi kandi ntuzi ibyo ugiyemo. Nimba waragiriwe ubuntu ukaba uzi gusoma, fata Bibiliya usome, umenye ukuri kuzakubatura. Umugani w'izahabu n'imarigarita n'urushundura. Uko Herode yishe Yohana umubatiza, sibyo? None Yesu ahaza abantu ibihumbi 5. Ibyo ni ibimenyetso Yesu yagendaga akora kugira ngo abereke ko atari umuntu usanzwe, ko we yavuye mu ijuru bari ab'isi, ariko banze kubyumva. Yesu agendesha amaguru hejuru y'amazi. N'uyu munsi nta muntu ibyo wabikora ngo agendeshe amaguru hejuru y'amazi. Yesu ahinyura imyigishirize y'abafarisayo. Ese muri iyi minsi bwo imyigishirize imeze ite? Ni amategeko, kugushyiraho amategeko. Yesu warakoze kunkura mu mategeko, ukomeze uyankuremo, ahubwo unshyire mu mategeko yawe ari mu mutima wanjye, ngo ukijijwe ameze gutya, udakijijwe ameze gutya. Ngo bazabona ishyano babandi ubwo azavuga ati, sinigeze kukumenya, narahanuraga, narigishaga, nakoze iki mu izina ryawe, ariko sinigeze kukumenya. Yesu akiza umukobwa w'umunyakananikazi. Yesu yima abayuda ikimenyetso. Yesu akiza abarwayi, ahaza abantu 4,000. Ibyo bintu byose Yesu yakoze. Ngo Yesu arabimenya, arababaza ati, mwaba afite kwizera guke mwe, igitumye mwiburanya ubwanyu nuko mudafite imitsima, ntimurajijuka. Reba ibintu byose yabakoreye, ariko bari bagira gute? Batarajijuka, bataramenya ibya Yesu. Yesu ahinduka ishusho nzima irabagirana. Yesu akiza umwana urwaye igicuri. Urumva, Yesu we, hano ni byinshi, hano ho byanryoheye cyane. Ngo nuko Yesu yinjira mu isinagogi ry'Imana, yirukankanamo abaruguriragamo bose, yubika ameza y'abavunjaga ifeza n'intebe Yesu we z'abaguraga inuma. Arababwira ati,
byanditswe ngo inzu yanjye izitwa inzu yo gusengerwamo, ariko mwebwe mwayihinduye isenga y'abambuzi. Aha ho reka nifate numirwe. Inzu y'Imana. Muzasoma Abaheburayo ibice 10:7 nibwo umenya inzu y'Imana ibikwiye kuyikorerwamo. Reka mbasezere mvuge ngo bayi. Umwami Yesu abane namwe kandi abagirire neza. Ntago kino gitabo cyose cya Matayo mbona nakirezima ngo nkirangize, kuko gifite ibice, kirangiriza ku bice 28, uko babambye Yesu, uko yabwiye abigishwa be. Ni byinshi, ariko reka nkubwire kano kamwe ngo kuko aya ariyo maraso yanjye y'isezerano rishya ava ku bwa benshi ngo bababarirwe ibyaha. Amaraso ya Yesu niyo atwinjiza mu isezerano rishya. Nashaka kukumenyesha ko wowe unkurikiye aka kanya, amaraso ya Yesu niyo atwinjiza mu isezerano rishya, ari ryo n'uyu munsi turimo tugenderamo. Yesu Kristo abahe umugisha. Murakoze cyane. Imana yo mu ijuru ibishimire. Amen.